mazina bikagera ahantu bigashaka kutwumvisha ko n'izina rya Yesu riri munsi kuburyo niyo bavuze ngo stage 4 uhita wibwira icyo bavuze stage 4 what cancer mbega hari ibintu byakoze amazina byigize ibihanda di erega natwe abafite Kristo twagize gute twarabyemeye kumuntu yari skeleti kandi tumuzi ari mama bizuzu skeleti ahantu hose hari umwenge hava amashyira I'm sorry to say hari icyo yakwamamajeho utaravuka kwa kanaka hari iki kuvugaho ubu urimo uragendana urwandiko rw'ijuru rw'icyo yakuvuzeho ugomba kuba ukagendana n'urundi rwandiko ibyo umwanzi yazanye urafata ibihe ubwoba aho butari niho kwizera gufata ahari absence y'ubwoba hari presence y'ukwizera ahari presence y'ukwizera ntushobora kuhabona presence ya y'ubwoba buriya iyi si ikozwe n'ibintu biguca intege hari igihe utabyitaho ariko somehow nutangira kubyitaho uzabimenya reka ngurye hari ubwoko bw'inshuti mwicarana umugoroba umwe bakagukamura amavuta yose ubutwari ni iki ni ukumenya ibiku disconnecting ibigucomora ku munara w'imbaraga ziga guha umwanya ibikubaka lost takaza ibintu bimara gutwarira time hari agakiza twafashe kaniko bimeze ibintu bikorera uriya bigakorera uriya hari na mentalite yo kumva ko hari urwego ntarageraho urwo rwego uzarugeraho ryari wabonye ko hari ikintu kitwicarira kitubuza gusohora igihe cyacu cyageze gusohora ibihe by'Imana n'imbaraga z'Imana himbaraga ibirimo birakubaka himbaraga ibihe byo gusenga himbaraga amasengesho himbaraga ijambo himbaraga kumva abakozi b'Imana bakubaka himbaraga ibikubaka biguce mu matwi birimo birubaka kwizera muri wowe birimo birubaka imbaraga ujya kumva a giant umva iyo umaze kubakika muri wowe nibigusaba kubanza kwikunkumura isi itegereje nyamatsiko guhishurwa kw'abana b'Imana umubyaro abariho farawo rekura abantu bagende farawo tumeze nabi ibiceri twabikize haje amaraso haje ibiki farawo agira ate aranga mwereke ko niba byarasabye imbaraga z'Imana kumvisha farawo kugira ngo ibendera ry'ubwoko bw'Imana rizamuke utagira ngo uyu munsi ntabwo ariko bimeze uyu munsi usanga abakristo farawo yarabicariye ku buryo igiceri kiraza ati sinkurekura ejo sinkurekura niyo mpamvu ubona umuntu ashobora kubohoka inshuro zirindwi ukibaza uyu muntu ntajya abohoka wibaza ngo aba yarekuye ararekura ejo akongeramo doze muri buka umudamu witwa Magdalena Bibiliya iravuga ngo Yesu ubwe yamwikuyemo abadayimoni bangahe 7 barindwi Yesu yadirinze na Maria Magdalena umudayimoni wa mbere agira gute aragenda ati garura hano uyu mugore in the name of Jesus uwa kabiri aragenda garura 7 barindwi bari barafashe umugore umwe muribuka umugabo Yesu yasanze bahita gute ni yabaga mumva yari kataguraga Yesu yapfuye gukandagiza ibirenge bye imusozi imviri nk'ariya umugabo amubonera kure daimoni zitangira kugira gute kuvuga ngo uradushakaho iki ku igihe cyacu kitaragera so n'aba daimoni barabizwa igihe cyacu kitaragera gute kitaragera mbega witavogera reka tubane ngo uyu muntu tumukomeshe koko uyu ni umuntu ufite abo bavukana uyu ni umuntu ufite umugore uyu ni umupapa uyu ni umuntu ufite akomoka come on uyu ni umuntu sosiyete yari izi uyu ni umuntu wari ufitiye akamaro abantu ariko yarafashwe n'indi mbaraga ku buryo the whole city
umugi wose habuze n'umuvuzi n'umwe wa mubohora habe nabamubyaye baravuga ngo nagira te ni murekere ndashaka urere sister we kanyana acaho akamureba gutyo ejo witwa Mari Rose akambucaho ati dore sha musaza wacu birababaje bagasanga yaraye yikebye ari barava amaraso ndashaka urere nyina aciyeho agiye mu bukwe bwande gakarisa akamucaho agasanga umuhungu we yicaye hagati mu misaraba ahantu bashingura uyu ni umusore uyu ni umwana w'umunterega yicaye hano abantu bashingura arimo arivugisha umusatsi n'umusigaye gutya ahangaha birareba hariya arimo aravuga ibintu hey hey umugi wose wamuvuyeho barabizi ko no one is capable nta n'umwe uri capable kugira gute reka mbabwire isi irabizi neza ko hari aho batarenga hari aho bagera ntacyo bari bugire gute bari bubikoreho I tell you bagasezera neza umuntu bakamubwira ngo go go umugore namusanzi we I will never forget pastor imyaka myinshi ishize ariko ni nkinga yose buriya ni nkitatu cyangwa ine nari kumwe na my brother Cassius uramuzi baratu uyu ni umukobwa wabaye iwacu mu rugo urumva uyu ni umuntu uri proche tudaheruka naza kurongorwa baratubwira ngo disi mugende mu musezere agiye gupfa ni ngo iki byagenze gute ati stage 4 hari ibintu bikora amazina bikagera ahantu bigashaka kutwumvisha ko n'izina rya Yesu riri munsi ku buryo niyo bavuze ngo stage 4 uhita wibwira icyo bavuze stage 4 what cancer mbega hari ibintu byakoze amazina byigize ibihanda di erega natwe abafite Kristo twagize gute twarabyemeye pastor turiruka tugezeyo dusanga n'ibyo amaso atarabona pastor uzi ko umuntu yari skeleti kandi tumuzi ari mama bizuzu skeleti ahantu hose hari umwenge haba amashyira I'm sorry to say kwinjira abe baje kumugwaza bari bafite utuntu bambara bakagenda bakamuseriva bakagaruka ntawe uhamara iminota mu cyumba baramubwiye nyuma ya za kimo n'ibiki byose bakoze ibihugu bagiyemo ni mutahe mutegereze pastor uyu ni umukozi w'imana nimvuga preacher wumva umukozi w'imana uji umva pastor yakuze ari impfubyi itagira na ha itagira n'uwihamagara ngo mpamaze amaze kubyara abana bageze kuri ya myaka nyine yabereyeho impfubyi nawe satana ateyemo karandi mwayumvise agiye kwisigira abantu pastor napfuye ku byuma ndavuga ni karandi umuriro wa Kristo gutwike tugezeyo no muri salo wumvaga odeur numva ndababaye ngiye kubona ubona ko nacyo kinyaka ibiri karaza mama agaye sana mama agiye gufa kuko niyo nkuru ivugwa everywhere mama agiye gupfa agiye gupfa nicara muri salon numva turambika kuba afite igicurane ikirenze igicurane uhita wivira naje kubabwira ngo turasohoka mu bicurane mu izina rya Yesu ni uyu mwami yarapfuye akazuka akaba ari muzima pastor imana yakubwiye spirit revival what temple ndashaka kuhuza ibyo bintu spirit revival temple so it's a temple where the revival of the spirit is being nukuvuga ngo igomba kuba centre yaho umwuka w'imana akorera ububyutse bwe bwose now ndababwiye nimuhamagaraze bati ntibishoboka nashobora kuva mu cyumba numva ndarakaye ngo duterure ntabwo mumuterura kuko yase
arazamura ati yose ateye ateye aturuka ndabibona ku maso ye abona ndasetse ndabungira ni ntabwo mu muterura genda mu cyumba mu bigenze gute mu mubwire ngo Pastor Julienne aravuze ngo mu izina rya Yesu haguruka umusange muri sa ahita arabasubiza ngo mubwire ngo ibyo nibyo byabanje ngo nabyo byaranze uzi cyabaye yamaze kuba discouraged baraza barambwira ndabwira nti musubire umubwire ngo sinje mu cyumba nakandagire aze yumvise maze kubisubiramo kangahe haragaze ni wake wajingenje ati yandi mvada undi mvada ngiye kubona mbona bazanye skeleti mbega no gukandagira n'isaha kugira ngo ugurukuze hasi kandi nabo mufasha mufatishije ukuboko aha yashyizeho ubwo uhanya pasta uzi kubashyira kuri groupe ya spirit twaricaranye imbere tukora ikiganiro arabisubiramo yageze hano bamubwira ngo umwijima wawe wabanje ugira hepatite B ugira C urangije urangirika so ntacyo turi bukoreho tahuryame genda utegereze now ngiye kubona mbona araje ako kanya numva satani aratangiye imiziki aho rero ntihatangira imiziki atumva rero ko wigenje umva ko wigenje dore umurambo urakwinjiranye uravaha gute maze iminsi Imana imiranyigisha ku ijambo ryitwa gusenya ubwoba iki gitondo ho Imana yanjyanye deep inyereka spirit yitwa ubwoba ndatangara uyu munsi yari operation pastor irambwira ngo ahantu hose ubonye presence y'ubwoba menya ko ntari hafi no muri metero zingana ndi kure kure kuko ahari ubwoba sinshobora kuhaseruka kuko ubwoba burepresenta ubundi bwami niyo mpamvu ngo umukiranutsi wanjye azabeshwaho no kwizera ngo kuko utizera bidashoboka ko anezeza igihe presence y'ubwoba ifashe ako kanya umutima w'adatu urababaye urababaye kuko ubwoba bufite umwami uyu munsi barayerekaga uburyo umwami w'ubwoba ari we mwamufashe iyi si nanditse page zigera murenge about fear n'amezi ashize ndi kuri fear mana kuki udahindura page unyigisha ibindi Imana iti ubwoba nibwo bwishe itorero ubwoba bunyiciye abakozi banjye ubwoba buratuma babwiriza ibyo batize ubwoba atakira se bitagenda gutya se ni wowe ukiza se ubwoba na akigira ngo puf spirit y'ubwoba ibiraje iti use ko wikarakashije urasohoka ute nanjye rero namaze kubimenya sinjya nsubiza ncecetse iyo numvise presence y'ubwoba wagira ngo ndasaze kuko nawe mu isi ye abavuze ako kanya baratungutse numvise cyo ndavuga ni mu izina rya Yesu ntabwo banshobora kwemera mfite kwizera kuko ukiza niwe ugiye kumukiza yumva ndasubije kandi haramusuhuza araza ahita aricara pastor ntangira kuvuga ibyanditswe uyu ni umukozi w'imana pastor yarabwirizaga ibijumbura hano kose n'ubu arimo arabwiriza cyane ngiye icyanzwe ngiye kumubwira ndakizi navuga ikindi wiruha pastor navuga ikindi pastor rero rekeraho ngiye kuryama navuga ikindi ngiye kurakara sasa mu bijambo yavuze humura narabyakiriye mitamenya ko bamuzingazingiye hehe kuko imyaka yaramaze yari myinshi
ndahina ndabubwira nti ndeba hano numva mbuze n'icyo kuvuga kigize gute kimworosotseho kuko ubwoba n'urupfu nabyo n'umwuka kandi nziye nange mu wundi mwuka ukubita iyo myuka ndababwiza ukuri nyuma y'uyu munsi muragendera mu mwuka utandukanye n'uwo mwari musanzwe mugenderamo mu izina rya Yesu ndangije ndamubwira ngo shira abatante bahagaze ati oh pastor umwe aravuga wigondoza imana pastor ni fire ni shira mimi nupfa wowe nupfa wowe ugasiga turi atwara turimo turaza kumfata amajipo tutazi n'izina shira mbona arasa n'uworokose ati pastor are you sure yes ngiye kubaho niko imana ikubwiye cyane ikibazo cyanjye niko imbwiye ko mudasubiza ikibazo cyanjye ndabeshye simbeshye kuko icyo ngiye gukora yarakimbwiye mu ijambo mwitswe no kujya gushaka ibimenyetso kanyarira abonye ngo umize kujya gatoki ngo pastor oya ntabwo nashyiraho izana izana vuga neza kwanza pastor ntabwo nazana ntivuga neza ntabwo nazana kuko siwe ndimo ndavugana nawe hari umwuka wamaze kumwemeza ngo akire urupfu hari umwuka utabonekesha amaso wamaze kumubwira ngo uragiye so mvuganye nawo mbona ko atagendaga niki cyamukuye mu cyumba ese ubundi wansunikiye uwo muntu mwicara ukambwira atari kurumva wowe niki cyakwemeje ngo ntibikunda ntibishoboka sinatera imbere sinakira ntabwo iwacu nta mukire wabayeyo wabaye uwa mbere ubundi wabaye uwa mbere ugahindura karande wabaye uwa mbere ugaca umufaya ninde wakubwiye ngo imana ihera ku mateka yacu kugira ngo ivuge aho turimo turajya ihera ku cyo yakuvuzeho ukiri urusoro mu nda y'umubyeyi wawe ikamamariza ejo hazaza icyo ugomba kuba nigomba gukonsulta rusuma iwanyu kwande mbwira izina ntabwo imana ibanje kujya rusuma nta n'umwe wahagarara ibanje kujya aho wavuye ahandi pastor wowe wari kubura ati risita ko nziho gake ntabwo iherayo hari icyo yakuvuzeho ibyo byose bitaraba hari icyo yakwamamajeho utaravuka kwa kanaka hari ikikuvugaho ubu urimo uragendana urwandiko rw'ijuru rw'icyo yakuvuzeho ugomba kuba ukagendana n'urundi rwandiko ibyo umwanzi yazanye urafata ibihe mbarizo kwegera urafata ibihe wowe erega mujegeze kubita uwo mwuka umurekure bw'izina rya Yesu urafata ibihe urafata ibihe narimbajije urafata ibihe aho mvuye umva Yesaya pasta ukuntu avuga ngo erega nimwite ku byaranye acana n'ibyashize ngo dore ndakora ikintu gishya ko kigiye kwaduka ko kigiye kuza ngo ntimuzakibona umva ngo ndatembesha amazi mu kidaturwa ndaca inzira ahatari inzira ndakora ikintu kitabayeho kugira ngo nuhire ubwoko bwanjye ndakora ntabwo ivuga ngo ndavuga ndakora ndaca inzira ndaharura inzira mu butayu ndatembesha amazi ariko we kwita ku byagize gute kubita ukwegereye ava mu mateka vayo narivuze ngo vayo ngo iwacu ntibakira baramaze ngo iwacu ntabwo bashaka ngo batandine ntibashatse nashangaze neza vayo baramaze
ngo ntibashaka ngo twagiraga umurozi ngo yarumva nibashaka we bari cari amaziko atanu ntaziko wicara nyuma y'uyu munsi genda ushake mu izina rya Yesu Pastor umukobwa yaranyibwiriye maze kubwiriza ibutare kuri kaminuza yakoze protocole ndamukunda muhituro pastor muhayituro God bless you muhayituro numva nibihagije ndamubwira ni ngwaje ngo uruwa hehe pastor ya protocole gaseka abintu byose bigura God bless you mom numva ndamukunze ndamubaza ni uruwa hehe pastor mama ndamubaza are you married ati no kandi mbona kumasa imyaka ni none se ntabwo urashaka atuya ntibyagenze gute ati pastor no wijyayo nta nubwo nzashaka ntegereje umwami nta bazimu base ni fire pastor umukobwa mwiza pastor yivuyeho ingohe ziragera imisatsi iragera ijipo yambaye ntabwo ifite ubusobanuro ntabwo nzi niba ari demarche yonyine warabibonaga ko ukuntu arimo aragenda siko Imana yamuremye yamaze kwakira ko atazashaka uburyo niba iriya si demarche narebye umukobwa ndavuga niyo muntu yabaye ndamubaza ntabwo uzashaka ati pastor bireke ntegereje umwami ahita arambwira ngo ndi umukobwa wa kangahe bakuru banjye bose niba arashaka kandi ubwo ari muri za 41 bakuru banjye ntabwo uzashaka uri wa kabiri ntarashaka uwa kangahe ntarashaka anti wanjye ntiyashatse ni kubera icyo tuposta reka twebwe tunatera umwaka ataho kugira ngo nzice umwana w'abandi it's okay nategereza pasta nta kibazo mfite ye ndavuga ni satani ntakupasuwa mvibe utarenza mu mujyi wacu ndamubwira nti uzankurikira araza ninjoro twaraye tuvuganye pasta ugomba kumenya ibirero arimo pasta she's a woman of God muri Europe arimo aranyeganyeza amahanga arimo aranyeganyeza ni mama pasteur she has a church pasta yaraje iwanyu ndamubwira nti ndagushaka iminsi tutava iwanyu pasta araza mu gitondo hamwe yanibumbura utwara twenye twari tugira duto nawe nibumbura tukajya mu gikoni nkana nibumbura namubwiye ijambo ngiye kubona mbona cya gispiriti kigize gute kubitira ukwegera icyo gispiriti kikura kure mu izina rya Yesu kiramurekura ndamubwira nti iyo demarche ufite ntabwo ariko bakuremye sinza wayikuye nihaguruka ni urabona nigenda neza nk'abakobwa ni kandi bifate mu izina rya Yesu pastor arakara amahirwe nsanga turangana ikanzu iramukwira agakweto nishyiramo agakweto karekare ati pasta sinashobora kwagenderamo nigenderamo yewe karafata nzana urwembe ni icara naraharaga se shyiraho tirongeza aha hafi kugeza hano ndamubwira ni irebe akida ati I'm so beautiful niki kibaye ijambo ririmo rirajyamo arimo arasa n'irimo aroga mu yindi si ndamubwira ni dore warize umeze neza ni satani yarakubeshye abari muri kristo yesu ibya kera biba ni dore byose baye bishya wowe ntabwo uri umwene kanaka ntabwo utera umwaka ufite yesu uhabwa utanga umugisha ati pastor are you sure ni yes ati urabeshye ni yes ni kandi ubu ni niba muravugana n'umusore come on warize jya uvuga hari hawe nihute pastor uzi ibintu imana yakoze in front of my eyes inshuti yanjye ya man of god iva mu bwongereza bwa ngo haleluya iraza neza n'iwanjye dufite ibyo dupanga yari ari mu gikoni tararara ndamubwira niba ugiye kwakira abashyitsi kandi ugiye kubashyira ari yo agiye washyiramo inkweto ndende ndamubwira nti mu rugo ntabwo bazambara naramubwiye ni hindura ayo marangaje ya muraho beneda ni vuga nk'umuntu haleluya ukijijwe ariko aragenda pasta ati praise the lord atufata iki unambwira ati jesus ati we have a church pasta arayimukore arayimuzanira
undari mana rera man of god ni hut pastor tumuherekeje ndanga ni herekeza wowe tujyane duherekeza pastor tujeze kumodoka ndamubwiye nti shasubira yo ngire gutya umugabo w'Imana atarambaza ati woman of god who is that Nari hafi kuvuga mu ndimi. Who is that? That woman of God. She's a papa. Nara paratoya wae. Aita rambwira ati, are you sure? I'm the pastor. Ati yapfuye kwinjira. I was like, yes. Arangije arambaza muziranye gute ndamubwira nti byakakumbaza ibyo tuziranyemo yewe. Tumaze imisi dusenga uzi masengesho twasenze pastor. Nari na derivye twasenze simana ntiyanyumvise pastor umunsi w'ubukwe bwabo ngo nihuse yapfuye ku mutereta ndaravuga ngo ha but I think it's yes bya bindi byanyu ngo tugiye gusenga yarambwiye ati pastor ndasengera ibiki warasenze twari turi mu masengesho imana imuzaniye mu masengesho it is yes ndamubwira ni nuko mwana wanjye pastor bakora fiance y'igikoko ya indi ya haleluya maze barashaka ntwaye gift muri reception sinzabyibagirwa nabo bakorera atarambwira ati pastor namba ikanzu y'umweru natwaye gift numva ndimo ndakandagira nde satan ngiye kubona mbona bakuru be bafite iminkanyari pastor bari ku matabre doneri ndabareba numva ngize agahinda ariko bari barafashe barafu ngo atere umwaho deliverance irangiye barapanga abaragiye ati pastor narezo bazabyara imyaka yagiye batangiranye impanga pya twavuganye arimo arakorera pastor satani yamuzonze kumbe afite gift ya deliverance ndashaka kureba umuntu satani yari yashyizemo iki ubwoba no kwigira ukuntu ngo nibizakunda ngo bakuru wanjye bose ikitangaje nuko umwe mu batante be pastor wa 52 ans mirongo itanu n'ibiri yo yabonye ubuhamya bw'uyu aragenda aramubwira yagiye kumusura aho ndi bajya gusura umukobwa wakoze ubwe icyumweru kimwe arambwira ati byagenze gute abasubiramo story yose arahindura hano arambwira ati pastor pray for me haracyari ibyiringiro ibyo nakiriye byose ndabishenye pastor yarongowe n'umugabo w'umunyakanada ku myaka mirongo itanu haleluya barimo barakorera imana muri canada pastor uyu mugabo ariko rero sinzi ibintu imana ikora nawe yari yaraboshywe nkawe kuko wari 57 ni mzee mama ngo we rero ngo sinzi ngo ibintu y'imihango y'iwabo sinzi ibintu ngo bamukozeho nawe aha bahokeye bihura ko na sekande yabohotse imana sinzi ukuntu yabigenje dwi baradwigirana sha wankubiti yukwegereye ngo uziko igitanga cyawe itari kure sha wamuteye ubwi uti ntago kiri kure haragaho ukagomba gupfa uyu mugoroba narivuze ngo uyu mugoroba narivuze ngo uyu mugoroba kahave mwizina icarire kahave mwizina rya Yesu ngarutse kuri undi wa kansa pastor ngize gutya azana akaboko ahita aranga ngo pastor singashyiri wawe urashaka kumbwira ngo you are very sure then when I'm very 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 sure ako kanya nyakabwana shitani abara atujura hava ndimo ndakwigisha intambara y'umwuka
mita ndaseka nyamenye cyose te ni arabizi kumusetse atarambaga ati pastor niba utinyutse kugira gutya shimiye imana ko impaye ubusa pastor ijwi rivayo aracya nireka rero dusenge pastor nasenza amasengesho akubita cya gihanda mwabikurikiye neza ko bamwiraga ngo impamvu nimarava imyanda hano hose hari umwenge nuko yamaze kubora nta hantu ho gutangira turasenga turakubita ndanye ndamubwira nti niba wemeye byo nakubwiye haguruka ugende imbere umperekeze nta ko sinayinje gusura ni ibintu bambwiriye mu nzira ndakata pastor yagiye imbere nk'umu miss pastor miss tugeze mu marembo umugabo wabavuye mu kazi aratashye amubonye ataramubwira sheri wavuze gute ngo ni nkiri uzakizwa ahitarambwira ngo pastor uyu ni umugore wanjye nubona akize sindera aba bana bogenye Yesu nzamukorera mwari uko ubu tuvugana pastor wako kwa moto barakorera Kristo naje kukubwira ngo nta gihanda igihanda muracyumva nta kintu na kimwe kiki giant imbere y'izina ry'uyu mwami utwa Yesu niyo mpamvu Bible ivuga iziti muri Ephesians handebere Philippians 2:5 iravuga ngo kuko yahawe izina riri hejuru y'iki hejuru y'iki ongera volume hejuru y'iki hejuru y'iki yandi mazina angahe abiri angahe kansa n'izina sida n'izina yego izina ryitwa kansa izina ryitwa sida izina bukene bukene n'izina shakira iki wanyu niki shakira kanda iwanyu ubukode z'izina ko bandeba kandi mukanyu rage kwishyura utanayafite nte shakira ikindi byose ni amazina uziko muri buri tsinda ryose ry'ubuzima hari kivayo kikigira igihanda jya muri sport hari amazina uvuga bagata babamenya bose ubu mvuze Messi wamumenye wamumenye ariko hari undi mukinnyi ukina buri munsi hano epfo mu gatenga akora training buri munsi turamuzi muri world ya sport hari abavuyemo bakora amazina muri world mbwira ya animals y'inyamaswa ubu ndi hano nkabwiriza nkabwiriza nyuma nkavuga nagiwe yiwe dore gapusi karinji mwakwiruka yiwe dore kabeba ni bake bakwiruka baza muri amaguru gusa ariko reka mbwiriza yiwe dore intare ukuntu munsetse niho kumbwira ariko pasta nta nubuze ibyo uvuga oke reka ndeke kubivuga nubona ko mukunda pasta na madamu cyane intare itunguke hano na ya misatsi mukibone kiraje ngo madamu ati mureke kuruka dufate pasta igitangaje pasta bakwica ahubwo se yabara aha ariko butwica ya tukabona agapusi karatungutse hariya wakwiruka yahita abwira protocole sora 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 si nyamaswa no muri world ya animals hari zakoze za mura volume hari zakoze amazina mbwira indi world y'amafaranga buri muntu wese uri ku isi abyuka yiruka gukora everybody apfa kuba ari umuntu mukuru wabimenya neza ugeze Kampala niyo hantu usanga abantu bakora koko bwa mbere ngira muri uriya mujyi naracanganyikiwe naravuze ni abantu bose barasaze ubu bose basariye rimwe nabonaga tubisikana n'abantu kandi buri umwe wese arimo aravuga hari umwe twahuye afite urucupa rw'amazi yashizemo nari kumwe na musaza wanjye mbona arahagaze
papa karukubita ni yodoro musazi musaza wange yarasetse abandi ntabwo ari umusazi arimo aragarura attention yawe hari hari imyenda bagurisha igicupa ryo kubita kwa umugabo yambaye cravate ni yodoro asaza ari muto ati dore iriya myenda aba konvayeri bajya ba jinja buri muntu wese sacenda baba biruka bajya kurangura nano nuko kandi everybody muri world y'amafaranga kweza tubyuka tujya gushaka amafaranga nubu ndatinze ubu hari uwitse harimo arapanga business ya majerwa areba igihe ibintu bigiye bisohokeramo ariko muri iyi si dushakisha amafaranga hari abakoze amazina vuga umwe Bill Gates undi Dangote uranamuvuga ukuntu ugiye guseka kuri Dangote uwo rirasobanutse ku buryo none se Dangote sha ni anko wawe koko hari ama esikariye yazamutse amuha kugira izina nyamara nawe urakora mwankurikiye nawe mushakira indizi tuvuze ya animals tuvuze ya mafaranga tuvuze ni iki iyi ndwara world iyi ndwara hari zakoze amazina hari zakoze amazina indwara koze izina ni iyihe igicurane sibyo kansa nayo twari uri buhereho ngiri ya kabiri iki HIV ngiri ya gatatu corona rwose mbwiri ya kane diabetes mbwiri ya gatanu mishu hepatite mbwiri ya gatandatu hypertension mbwiri yindi stroke zirahari zigera mu icumi bapfa kuvuga ukumva aho tuvuga yiwe pole byakira bibaho ariko umuntu aje hano akatakubwira ati pastor impamvu ntaje kare nari mfite malariya pastor atakubwira ati ahita abara n'iminsi banywera kortemu n'iminsi itatu uti oke kuwa kane niwo uzasavinga uzayobora gahunda uhita umuhana gahunda kuko uzi ko nyuma ya 3 jours araza kuba yakize ariko iyo ndwara nyine twa malariya soma amateka yayo hari igihe nayo yari igihanda uwayigiraga wese ni pa deju yabaga apfuye bayitaga fiva icyo gihe yica abantu cyane hanyuma abahanga baravumbura imana iduha umwuka wo kuvumbura baravumbura babona ibinini niyo mpamvu nizera ko abarokore imbaraga z'Imana ntabwo ziduha kwirukana indwara gusa zishobora kuduha n'umwuka wo kuvumbura ku buryo kandi zo kurubandeba wavumbura uti icyo gihuje ni iki umuntu afite kansa ahita akira possible is it possible very much so hanyuma n'abari kure bose batari bukugereho ukavuga ati nimuvange akatsi kitwa clentot mugahuze na pitols birabyara umuti birashoboka niyo mpamvu tubaye ku isi kuko nugira gift ya healing ntabwo uri buzane umukecuru uri ahantu mu cyaro muri India ariko wamubwiye picos na coloprotes yabivanga agakira sibyo akira umwuka wo kuvumbura mu izina rya Yesu now mu isi y'indwara hari ibyakoze amazina turabivuze icumi malariya igicurane mbwira kandi kantu ka hovyo akarwara uburwayi wari kumva asima ni akahovyovyo are inkorora ngo ngwaye umutwe hari utuntu bavuga kumva ntabwo twakoze iki ntabwo twakoze izina bibiliya rero ivuga ngo nkurikira Yesu yahawe izina riri hejuru y'amazina yose barimo barafata buri nguni icyakoze igihanda cyakoze izina bagahuza kansa bagahuza muri world ya animals bagahuza ibintu byose bakabishyira munsi y'ibirenge by'iryo zina
kugira rero imbaraga z'Imana niki ni irizina riri hejuru y'amazina yose kugukorera kubera ngo at the mention of that name ngo tucyatura irizina amavangahe amavangahe yose agomba gukora iki agomba gupfukama my god reka mbereke ibintu bitatu gusa hanyuma dusenge ndumva bamaze gufatisha ikirere sibyo ikintu cya mbere nakivuze no kwirinda umwuka w'ubwoba jugunya umwuka w'ubwoba iyi minsi namaze gutera igitero ku mwuka w'ubwoba ubwoba burakubwira ngo ntabwo uri bukire ubwoba burakubwira ngo wa ejo wakongera ukagira gutya ubwoba buravuga ubwoba burafatika ubwoba is a spirit kuko tutahawe umwuka w'ubwoba bivuze ngo umwo ubwoba is a spirit ni umwuka now ubwoba naze kubijyamo en detail ni umwuka kuko niwo ukwicarira ukakwereka ko biri impossible gusohoka muri icyo kintu urimo icyo tukireke rero kuko ubwoba aho butari niho kwizera gufata ahari absence y'ubwoba hari presence y'ukwizera ahari presence y'ukwizera ntushobora kuhabona presence ya y'ubwoba niyo mpamvu Bible ivuga ngo Abraham amaze kwakira isezerano Jesus ngo he staggered not ngo ntabwo yadandabiranye akudandabira murabyumva yana kagura umusinzi asinda kade ku munani ngo he staggered not ngo ntabwo yadandabiranye ku masezerano y'Imana nubwo tekereza ureba Imana imubwira ngo do uzabyara abana bangana na ziranye nyenyeri yatakare ba madamu habe no gucira amaso akamwereka le contraire ibihabanye n'Imana agize gute yamubwiye Bible kavuga ngo nunga atari marabibona ntiyigeze yakira gushidikanya yizeye kuyasezeranyije no kubisohoza izabisohoza akareba Sara akabona ntabwo arimo aracira agategereza ko avuga ngo kimfasha aha wapi agategereza ko yigoronzora wapi yasohoka ngo reba noneho reba n'umucanga Imana nigira isoni kongera isezerano kurindi n'igihe irya mbere utaribonye risohora irakubwira ngo reba hejuru mukantire mu musenyi kandi amasa atabikwereka it's up to you kwirukana ubwoba ukizera ikirimo iravuga ariko umunsi wabaye umwe Jesus Abraham yicaye mu marembo y'ihema abona abantu bagabo batatu barinjiye barimo baraza hari ikintu muri we cyavuze ngo igihe cyo kugendererwa kirageze yakira abagabo batatu abo nibo babwiye umudamu ngo umwaka utaha igihe nk'iki muzaba mukikiye kuko ari Imana isohoza isezerano mbwirira ukwegereye ongera wizere mu izina rya Yesu uyu mubwiye gahoro mu nkubitira uti ongera wizere mu izina rya Yesu urushyira umwe izere sohora ubwoba igihe cyose ubwoba buri present kwizera kurahunga pastor hari arabizi cyane iyo urimo urasengera umuntu surtout ufite umeze nabi cyangwa ufite iyo ukomeje gutega amatwi cyane akubwira ibintu negatifu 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 ujya kumva kwizera kurimo kuraterwa nimushobora kumwishura Imana imbujije kumva ibi negatifu muri Imana avuga 1 2 3 4 5 kuko uko utega amatwi hari imyambiri mirinjira kuko amatwi yawe ni amarembo yinjira mu mwuka wawe urayibona ugakomeza kubombarda inshuro nyinshi bwa mbere Imana yarabimbuzaga simenye ikirimo inambuza kandi reka gutega amatwi reka gutega amatwi reka kumva kuko ibyo urimo urumva bigiye kukwangiza mu mwuka buriya wicwa n'ibyo wumvise icyo utumvise niko ushobora kukwangiza mu mwuka mwankurikiye inshuti now nani maze kuvuga ibintu bingahe hariya nani mvuze ikihe ubwoba aha ndashaka kuvuga ikindi kintu gifasha
can I say? Nisemure gutebura mu Kinyarwanda. Umva, reka ngivuge gutya. Nu gutangira kwita cyane, kwita murabyumva? Gushyira attention cyane ku bintu bikubaka. Ukima attention ibigusenya. Uko niko nshobora kubisemura. Igihe cyumva ubuzima bwawe bukozwe n'ibintu bikubaka buri. Kandi iyo ubitegeye amatwi natangiye kubiha attention. Iyo ubihaye attention bira boosting. Ni nka bifata immunity yawe y'umwuka bikayi boosting. Buriya iyi si ikozwe n'ibintu biguca intege. Hari igihe utabyitaho ariko somehow nutangira kubyitaho uzabimenya. Reka ngurugire kandi ibiguca intege ntabwo ari amagambo gusa. Ushobora no kuba hari ucibwa intege no kwicara gusa mu kigare. Hari ubwoko bw'inshuti mwicarana umugoroba umwe bakagukamura amavuta yose. Ndakavuze Yesu we utahawaguye utaha amatwi yawe yumvise n'ibitari ngombwa usibye icyayi mwanyoye utaha pe mu mwuka wangiritse. Ubutwari ni iki? Ni ukumenya ibiku disconnecting ibigucomora ku munara w'imbaraga z'Imana ukabyigobotora utitaye kugiye gukomereka. Ndakakubwiye utitaye kugiye gukomereka, utitaye kucyo bagiye kuvuga, just banza ukonekte ku munara nyawo uzagaruka kubikemura. Bamwe muri ku magrupe ya WhatsApp ibintu boherezaho bikudisconnectinga buri kanya 28 bamwe mwiganye mu by'Imana, abandi mwaganye muri primaire, abandi ngo murabatwara mpundu, abandi ngoma, abandi ngo nabo mwagize gute amagrupe 48 ibiganiro biyacaho amavideo bohereza nta na kimwe kikubaka, nta na kimwe kijyaho ngo uvuge ngo amen, ahubwo bohereza ibintu bigora bigukamura bigutwarira umwanya left. Vaho wumve bakome pastor kwa vaho niba uri serious kugendera mu mbaraga z'Imana. Babajije umugore nkunda gukurikira kenshi twa Catherine Kuma n'umugore mama habaye abagore hakaba n'umugore uriya n'umugore wagaragaje icyo bita imbaraga z'Imana ku isi. Baramubaza ngo tubwire igiciro watanze kugira ngo ugendere mu mbaraga z'Imana. Nani ngafitiye amatsiko tubwire wakoze iki watanze iki zagenze gute warasenze cyane atarambwiye ati it's easy biroroshye icyo nakoze. Aravuga ngo in one word n'ijambo rimwe I lost everything. Niba hari ikintu cyanyubatse n'icyo aravuga arira ngo I lost everything bivuze mu Kinyarwanda ngo na natakaje byose. On the tie natakaje inshuti, natakaje everything. Rimwe aza kumubaza aravuga ngo impamvu ugomba gutakaza byose nuko kugira ngo imbaraga z'Imana zigaragare muri wowe nuko igushyira ahantu igufite. Ati ibanze ikagushyira ahantu igufite all the time ikujera neza kandi kugira ngo igufatire ahantu igufite nuko ikwaka byose igukura muri byose igutandukanya na byose. Nkorwaho nkarizwa na my generation iyo bikarakasa they don't know the price. Turashaka ikintu tutiteguye kwishyurira nimo gusanga umukobwa akubwira ngo mana ndize mu mezi atatu ngomba kubyara kandi nta mugaba
Amugabo uzanyegera kandi Yesu nzategereza amezi 9 ngomba kubyara aba anabivugiye imbere yawe wamureba gute bavuga uti mama ikarakase nshuti yanjye maze utegereze urebe mwankurikiye neza yes hari igiciro my dear hari igiciro hari ubumenyi ugomba kwakira bibira avuga ngo ubwoko bwanjye burarimbuka kubera kutamenya emera ko hari ibyo ugomba kwiga icara iyi si irarwanira ubuzima bwawe n'Imana kintu cyose kirashaka umwanya aka kantu warebye umwanya akagutwara n'Imana irabizi ko kabaye ikigirwa mana aka kantu karadutwa we no longer have time for Jesus tekereza akantu kakubwira ngo utara mu gitondo kibyuka utaranashimira Imana yagize gute yakurinze ninjoro utaranashimira banzu ndebe aka karagutegeka kakubwira ngo ntiwemerewe gusenga mu gitondo utarabanza kundeba hose banzu ndege kuri IG uje no kuri WeTalk ni do you talk hari take niki tak tak ta kaje kana nanjye kuvuga TikTok numva uje hehe Facebook numva uje hehe Snapchat numva uje hehe wara postinze kuri IG genduri abantu bakomanse commentere 96 tuzusome uje hehe ukajyaho ubwo marayika bakurinze ninjoro aracyahagaze umwuka wera araho wabanje gusura Jean Luc kuri IG uti oh thank you marayika araho arahagaze rega arategereje kuri buzamura bako turakoze mana unkuye mu gicucu cyurufu benshi bagira ijoro ariko nabyutse reka da uri kuri WhatsApp abakubuza oh I'm very sorry nabyamye kare hari no kumwifata telefone nabyamye kare niyo mpamvu ofete urabona ofete ofete ugasubiza wa kabiri you see ofete marayika araho arategereje umwuka wera tese bazana nsuhuza basi agategereza aho uri burangirize byose no gupostinga kubyutse ugafata niki selfie chukwe uti nuko igitondo cyanjye cyabaye wamara gushyira kuri story ugahita ujya hasi rero uti witeka le tout le père le rose tele ba marayika te pyendi le tout le père le rose negose ugahita uvuga indimi zumye wagira ngo uvuye kuzigura kimironko mu madebe ibintu byarakakaye ukumva urimo urakakaza ariko ndamubwira ibintu byoroheje ibi bintu tuvuga ni byacu ariko twanze kubyishyurira tugira ngo tubiheze nari mvuze icya katatu niba atari icya kabiri ha ite ku bintu bikubaka kuko birahari utangire wiyambure gahoro ibintu bigusenya bitakubaka umva hari ibintu bitakubaka kandi atari icyaha bigutwarira umwanya gusa hari ibintu bidafite icyo bikongeraho na gato mu buzima bwe bwo yidara n'Imana hari ibintu bidafite na meaning ku buzima bwawe ariko bigutwara time biretse ndababwira ibyo nzi leave it ndi umuntu wakundaga kwicara kuri filme nkahera kuri part 1 ibi Nigeria iriya myaka byahitingaga part 2 vuga ngo part 3 part 3 vuga part 4 kandi aba Nigeria imana ibabarire barakina ku buryo utafollow mpaka nava nkajya kuri za zindi zindi sasa navuze za maseri kandi abanyagwa iyo seri itararangira ugira amatsiko agira gute asoza iyo arangije ikajya kuri iriya rimwe ndicara ntari ko mene mene tekeri farisini the whole of me uzi yari kibaye se hari filme yari yandijije
Pastor Karakajura kabzi igiye by'umwuga wa wundi wari nyina agahinduka umuzimu niba yari yabaye umukozi w'iwabo something like ya masura nyine ya nayandijije nyasanga mu yindi film nitse ndavuga ako je usuko bakugize katuni irigisho wararize urayamara marira wararize wese urayamara none they are just playing with your time ngiye kureba nsanga uretse amarira narize barimo barantwarira igiye gusa cyubuze uzi ikintu kigutwariye amasaha atatu ane uzi ikintu waka uzi kumavi trouser uzi wagiye muri iri jambo amasaha atatu naravuze ni plus jamais ndabyibuka narabikusanyije ibinyagwa ndagenda neza twari dufite za sede ndibuka neza nta n'uwo nabwiye shyira muri toilette yo hanze ni pu ndabasezeye umva wibaza ngo mu mutima nari nasezeye kari kakirimo iki nkoze ni iki mfashe icyemezo ngiye kudiringa n'ingaruka ariko ndiringe nabyo namaze gukemura ikibazo siko byumvise ntangira kubisengera nageze ahantu numva ndabyanze ku buryo niyo ngeza mwa kasanga harimo filme ndagusaba n'uwo nabandi umushyitsi can you please switch off shora kumva shuka bibizimije kuko nzi igihe byantwaye ndizwa n'ibintu bakinye bitari byo kana kandiza marira ntogora ijoro ryose mpaka ngenda mfata amazi nshyiramo indimu naho goye ni maze kunywa indimu ejo gakina n'akajura no navuze ni karibu wakanya kangaka kubita gusa kandi rije iki ariko karimo karashaka amafaranga aya mafilime y'aba Mexique y'abaki bose usanga umukobwa wakinye ari inshoreke ejo gakina ari iki umva biriya babyita playing with your mind playing with your life kuko bamarashaka amafaranga na ma stories umva rero barokore ukuntu najyaga mbirwanya mbabwira you know what na filime ni nziza hari ibintu kwigisha naho nabakweperaga hari amasomo dukuramo akomeye cyane y'umwuka kuko hari inzangano twigira muri filime mbwirira ukwegereye reka kwenyegeza umuriro w'intege nke inyigisho filime yakwigisha umwuka wera atakwigishiri nakanza akomeye ndimo ndavuga ngo iga guha umwanya ibikubaka lost takaza ibintu bimara gutwarira time hari ibintu by'amaniversaire ya buri gihe mutagomba gukomeza kujyamo I tell you, don't waste your time. Ngo anniversary yabereye hehe, sinzi ugiye mu biki, sinzi ngo ni after party. Ura partying ibiki ugifite imyuka igutsikamiye nk'iki? Ura partying ibiki hari igihe cyo gupartinga. Ngo after party kubera ko uvuye hese. Ugiye ahantu after party washyizemo urukweto nawe. Uzi nibyo mvuga hari ibintu bidutwara
twiharira umwanya nk'itorero kandi dufite ibibazo biduhagije. Reka mabwize ukuri, namenye ko ndi agent w'ijuru ku isi. I don't have time to waste. Fite igihe cyo kudiringa n'iby'iwacu, nkamenya icyo yanyohereje gukora, nkatega amatwi nkumva neza. Kuko hariya niho hanyohereje, niho hakohereje. Turaba ambasaderi bande se? Hehe. Ambasaderi wacu u Rwanda cyangwa muri Europe yifata uko ashatse. Amakuru yose bashaka areba igihugu cyakiwe bayasanga muri ambasade, sibyo? Hari drapo imujya imbere yerekana igihugu kiwe. Mbwirira ukwegere, hari drapo ikuri imbere y'igihugu kiwanyu cy'imbaraga. Dufite umwanya wo gucukumbura iby'iwacu. Ibya hano turabashyitsi hano. Bible narimo ndasoma mu gitondo pasi amaze gusenga banari bavuze ngo mu byakozwe n'intumwa intwari zo kwizera. Dusoma ko dusenge akagusa kamfashije koko. Hebrews please. Ako konyine dusenge kuko ndabyumva ko kwizera kwawe kwamaze kuri high. Hebrews mwamenyera hari abantu bari online. Umwami abagirire neza. Hebrews, Abaheburayo 11. Soma, dore hantu hankozeho. Hera ku murongo. Okay, 32. Abaheburayo 11:32. Mugiye kureba abantu berekanye ubwami bwabo ku isi. Haravuga ngo mbese mvuga iki? Kindi. Igihe cyandenga mvuze ibya. Gideoni, Baraki, Samsoni, Yefuta, Dawidi, Samweli, n'iby'abahanuzi. Komeza. Umva. Ayi. Baheshejwe no kwizera, umva se. Gutsinda iki? Abami. No gukora ibyo gukiranuka. No guhabwa ibyasezeranijwe. No kuziba pasta. Kuziba iki? Ariko mwavuze. Wazamuye volume. No kuziba iminwa y'intare. Komeza gato. No kuzimya umuriro ugurumana cyane. Rekeraho. Pasta, barimo baravuga nti bazimije umuriro ugurumana. Intwari zo kwizera baravugamo Shadrach, Meshach na Abednego. Pastor, iki bavuze hano wigeze ubona aho mu nkuru bavuga Shadrach, Meshach na Abednego bajya mu muriro batweretse cyatumye uzima? Ntibakitweretse. Abaheburayo badukuriyeho ko ngo bahawe kuzimya. So abazimije ntabwo ari Imana. Ni Shadrach, Meshach ngo bahawe kuzimya umuriro ugurumana cyane. Aho bavuga inkuru yabo tugira ngo ni Imana yagize gute yawuzimije, kumba batipe kubera imbaraga z'Imana bawukandagiyemo umuriro urazima. Habwa kuzimya ibyagucanyweho bitava ku Mana mu izina rya Yesu. Bahawe kuzimya. Pastor Virgile, soma gakurikira. Soma. No gukira ubugi bw'inkota. Barashaka kuvuga ndaho. No gukurwa mu ntege nke. Uba bagahabwa iki? Imbaraga nyinshi. Wazibonye? Umva Virgile. No kuba intwari mu ntambara. No kunesha ingabo z'abanyamahanga. Yabakatosha nabaya de boss. Komeza. Abagore. Ese hari abagore bari aha? Bahabwaga ababo bapfushije bazutse. Mama, abagore bamwe bahawe ababo bapfushije bazutse. Ntabwo bavuze ngo Imana yazuye. Abagore
baha wababa bapushije barazuka twagiye abandi bakicishwa inkoni ntibemere no kurokorwa kugira ngo bahabwe kuzuka tararara tararara mbwirira ukwegereye ni wowe mubwira uti ni wowe mubwira uti ni wowe ni wowe ugiye kubyinjiramo nyuma yo kwisobanukirwa bigakora yes ejo narababwiye akantu I wish I knew iyo menya akonzu uyu munsi imyaka nk'icumi ya mbere nkizwa mba ndi kure kuko hari agakiza twafashe kaniko bimeze ibintu bikorera uriya bigakorera uriya hari na mentalite yo kumva ko hari urwego ntarageraho hari urwego ntarageraho urwo rwego uzarugeraho ryari pastor wabwira umuntu ngo uzayobore gahunda ejo ahubwo ngo ntago haragera byari byakubaho ati pastor yibuye tata wesha ni ukuri rwo nkiza ufite ntago reka mbanze kubanza mfatishe ntabwo ugiye gufatisha n'ubwoba uzabwiriza ejo umuntu akarara kuri toilette kabisa nzi umuntu byabayeho yamaze amasaha atatu nka saa munani mbona mesaje ati pasta kugira ngo niyame nkire nyoherereza mesaje umbwire ko byajya gucitse ubwo ni samedi nijoro twashyize ku rubuga ko umuntu uzabwiriza ejo n'uyu mama sinamenye ko arayeho yicayeho pasta yajyaga kuryama ngo vrrr agasubirayo uyu ni umuyobozi ku kazi pasta intyoza ayoboye kampani aravuga bigacamo arahagarara agatanga speech aravuga bigacamo ariko hari ikintu kitajya kikwemerera iyo bigeze kugusohora ibyo Imana yagushyizeho hari ikintu gishya gukomeza kikwicarire ariko kirameneka uyu mugoroba hari ikintu gishya gukomeza kikubwira ngo hari ahantu utaragera hehe tuzahagera ryari hari ikintu kikubwira ngo urabona hasigaye gato hasigaye iyiriza imyaka ibiri hasigaye gato ntabwo kazagera ko bakubwira ngo serva mu bukwe kuri table d'honneur ntujye gusenga pasta ajya mu mujyi agashaka ikanzu ifite ukuboko kumwe kuki inkweto zifite taro imwe ibintu byose ni kimwe kimwe umusatsi uhengamye iruhande room ibintu byose inzara akora ukuboko kumwe juste kugira ngo atukwemeze ko hahiye maze akajya kuri table d'honneur hagashya koko n'igihe bagifite fanta akaza mwabibonye ariko n'igihe ntacyo agiye gukora yumva gusa ajya guhabwa inyuma y'abageni yumva yatewe iteka Imana yaguhitamo guprotokora pastor akumva ntiyatewe iteka the same person wumvaga yatewe iteka samedi gukora mu makwe wamubwira mu nzu y'Imana kumva ntabwo haragira nzabanza mbisengere mbibaza Imana icyumwe kitatu yakanyarira tubaza Imana numve ko inyemerera gukorera Imana hariya kutabajije guserva mu bukwe kutabajije erega nkubitira ukwegera umbwe turumva kutabajije wabonye ko hari ikintu kitwicarira kitubuza gusohora igihe cyacu cyageze gusohora ibihe by'Imana n'imbaraga z'Imana nyemerera uyu mugoroba nkubwire ngo vuka bushya mu izina rya Yesu vuka ivuruge ivumba gatanye narivuze ngo ivumba gatanye ivumba gatanye mu izina rya Yesu icyo narimvuze himbaraga ibirimo birakubaka himbaraga ibihe byo gusenga himbaraga amasengesho himbaraga ijambo
himbaraga kumva abakozi b'Imana bakubaka himbaraga ibikubaka biguce mu matwi birimo birubaka kwizera muri wowe birimo birubaka imbaraga ujya kumva ye giant himbaraga ibintu bikubaka bibyukiremo simbuza amafilme simbuza kureba umupira amasatanu simbubwira ikindi simbuza ibintu byo kwicara ahantu simbuza utangira upakiremo pakiramo pakiramo va kuri chat amasatanu ongera wipakire pakira pakira iyo ujya kumva ye giant I tell you imbaraga z'umwuka zira ujya kumva come on now nzanira shitani nkwereke zana umva iyo umaze kubakika muri wowe nibigusaba kubanza kwikunkumura Pastor, I have a friend. Nyushtiachu, na my sister. Sha. Pastor, aran challenging ng haburi onja. Arimo buchuruzi. Bukome chane. Arimo mafarangi yonji. Ariko, yamaze kumenya place ye muma. Yamenyishi? Place ye muma na pastor. Ejo bundi yari Dubai. No, yabanje Tanzania hara madiru yarafite. Agezeyo asanga umuntu w'amakuru na diru ni umuntu ukomeye cyane wayoboye ibintu bikomeye yabaye impunyi. Agiye kubona ageze mu gihugu cyabo cya Tanzania Dar es Salaam abona abana be nibo baje. Arabaza ati "Where is your mother? Kuno tugomba kurana iki? Amasezerano." But oh, you didn't know. Tubikora byose in the name of our mother, mu izina rya mama wacu ariko mama wacu yagize gute? Yarahumye burundu ati kuva ryari batiyo ati tukiri muri Amerika tuvayo tujyana atoke stop ari ati nagashora kuza reka tubikore mwanya we dusinye ariko turakona mu ati sicyo mbaza ari he ndashaka abone kuko akeneye kubona just like that baramureba ndavuga bamizirima naba mizimu ati ndashaka abone hanyuma mumenye kwesa akora kuko amafaranga mufite yananiwe kwakiriza mama wanyu reka mbahe Kristo umuhungu wawe w'imfura ataramureba ngo are you sure ati yes amuhera hasi rero n'umuhungu ureshye uko ashatse kuko areshya nanga kandi sha amuhera hasi sha aravuga ati uyu muntu ureshye kwa shatse kuko arekiza mama koko urumva ntabwo azi Yesu ati okay ati rero mu murantinza ko ngomba kujya Dubai please bring your mother ari kure ati rero twe turabayisilamu bakomeye cyane ntabwo ashobora kwemera kuza ati twajyayo ati yes mama nakira that Jesus ati Jesus wowe n'imfura kuko ibintu byose business za mama we zimuri ku bitugu ati oh tugenda bajya muri salo bamujyanayo amusanga mu cyumba ati mfite flight ngomba kujya Dubai I don't have time ati mama ngo warahumye ati narahumye ati tuzi Yesu ati ame muslim ati rumusilam ati ubu amaso yawe abonye ati okay reka ibintu by'imikino dukomeze business yacu ati no ndakubwira ngo amaso yawe abonye Yesu wamwemera ati aka kanya atoke baramubaza abahungu babahungu ngo none se tugufasha iki you need ukeneye icyumba cyo gusengeramo se twubise bari bazi ko ari bya bindi byaba ajye mu cyumba bazagira ate aravuga ati nta cyumba ati ariko your bible is in my car can I bring it ati no I don't need my bible I have it in my spirit ahita aramubwira ati mama wanyemerera ukamukuboko kwawe ngo ari yicaye ahantu kuri wanyemerera ukamukuboko kwawe ati yes it's okay ati mukuboko kwawe ati ndavuze ngo Kristo wambwiye ngo nzarambika ibiganza ku barwayi bakire ndamuguhaye aka kanya gukize shyira mu izina rya Yesu fata ukuboko aramufata come follow me tambuka 1 2 3 bona mu izina rya Yesu intambwe eshatu ntakibaye enye ntakibaye agiye kuvuga ati pyo abana babona pastor pyo abahungu be bahise bamanuka habe no kuvuga ngo ame pastor hasi flat
Mama wabati, my son, yonda babonye, babonye mana. Pastor Arasara, Arasara, atarabwira ati nimumusinyire indi sheke. Atarabwira ati eh nene yakeneye cyane. Ukuntu kuri pastor, yarakeneye niba ari miliyoni 10 zingahe. Atazana ari buzikure. Uziko imbaraga z'Imana. Arizo zibitse. Niza zibitse ibyo twabuze. I tell you pastor, aramwe ati mumusinyire ayashaka. Pastor yakuruye gutya. Ati yavuze neza yo nshaka. Pastor yakubise wa mafaranga. Arabizi kwa hari. Pastor yishyuye ibyo ashaka aranasigaza. Umugore arabona. Pastor induru ziravuga baramubwira ngo reka du canceling flight turakwishyura byose. Duhamagare bene wacu bose bimunyi nibimuga. Boss umwe mu bahungu aravuga ngo no ntuzi ko uyu munsi ari kwa gatanu bagiye mu misigiti ati turabakura yowe misigiti murabyumvise ijambo a murabyumvise nanze gukomereza aho reka ndekeraho ati tubagiye habonetse impamvu pastor iminota itanu ku telefone aravuga ati ntibishoboka I have to go mfite inama yihutirwa Dubai tararararara pastor yagiye gutera intambwe ku muryango umwe bamaze kuhagera wowe bahageze aravuga ati ntabwo mfite umwanya ariko akira pastor abayinjiye modoka ageze Dubai baramubwira ngo buruwo wakozeho wese yakiriye pastor n'umucuruzi ariko imbwa baradu challenginga ageze Dubai ahasanga uwo bagiye kubona business nawe ni ibya dini nyine umugore we afite ikibazo iya driving yumva amajwi menshi cyane because uko aparika ntabwo hari n'inshuro atatse ni ubuhamya bw'inshuro mbwa bafite hari n'inshuro atatse kure ngo umuhanda ubundi akana twa akana ava ku ishuri ahageze ati oh your wife ati yeah I tried many times ati kandi ahuvuye bamaze kuduha amakuru ko Yesu wawe akora kandi iyo business bagiye gukora yasabaga uwo mugoroba nyine aravuga ati rero muwe muretse ibyo gusengera madamu tubaye dusoza ibi umugabo aramubwira ati monsieur you don't know what you're playing with ikijyanye n'amafaranga cyarakemutse jyewe kontra njye tuyikorana in fact mugore wanjye ashoboye gukira leave alone iriya ndaguha n'ibindi bintu utaruzi so wijya kuri pressure y'ubukene aramubwira ngo mfite amafaranga wowe ufite imana ati rero micyo ufite ndaguha icyo mfite ahita aramubwira ngo madamu wawe arihe aravuga ati nimumuzana ati ntibishoboka atubari muri crise ati none let's go pastor bamaze gukora baba Tanzania bahamagaye inshuti zabo ziri Dubai nizagiye kurangura niza pastor yagiye kugira anasanga igiterane international kiraho abarozwe abagize gute baje kurangura aba millionaire nyuma arambwira ati pastor ntabwo uzi ibyakurikiyeho nebya ati pastor ubu ni igitangaza pastor atangira deliverance aravuga ngo uyu mugore bamaze kumenya ngo business baranyongera ni ndamugwaho turagwa miss ngo ngwiki arabahoka cyangwa mwicareho ngwiki bagiye kunsinyira sheke zinga pastor abwira umugore ati cara hari ati ati toka we shetani hano hari sheke ngo nwe pastor yarambwiye ati
narebye umugore ndemwa satani nutavamo ndakurya amenyo soka gira gute ubwo umugabo arahagaze haje nabandi bantu ngo niba ngo abana babami bubiyo ngiyo bibikoma ngomba bose barahagaze na yanyenda yabo arimo aravuga Yesu pastor aramwe ngo naratinze ati ntangira no kubwiriza mu bwenge ati in the name of Jesus the son of the living God the one who died and rose again his ngo ndababwiriza wangu nyuma nti mada akira gukira kwawe we umugabo n'umudamwe prurasi ati we bini bikinoneho niba ari buvuge ngo izina rya Yesu ntabyo baza bagiye horo aita rahaguruka oh ngo I'm free umugabo ati umva monsieur tugende ati tumaze gukora inama kandi nawe bari bakoze dusanze twagushakira office nta kindi kintu ukoramo ati uratubwira ubwoko bwa office ushaka utubwiye niba na church tubwire twe batatu hano gusa dushobora kukubakira within 2 months ah muri Dubai utwirukanira shitani ati kuko iratuzonze udukiriza abagore n'abana bacu bararabanigwa hanyuma iyi business yakuzanye ubiretse kuko warayobye pastor il faut voir ba mama ngo yararayobye this is not your business ibi ni ibyacu byo gushaka amafaranga wowe woherejwe hano kudukiza yaranga ati pastor nagiye kumva numva ngiye kurira aravuga ati rero ntabwo bishoboka iwacu ntabwo ari aha iwacu ni Burundi ati nushaka ujyeyo uzane abawe bose n'abuzukuza wa nyoko bose bazane turabubakira hano cyangwa unyuza ukwezi kumwe ubundi usubira iwanyu ukora akazi dore umugore wanjye barimo araseka ndakora sini konsantra ndinjiza miliyoni zirenga 50 mu cyumweru ariko sinishimye my wife is dying my baby is dying atu yumu uncle atu umwana we w'imfura ati nkonda yarakuza ari muzima atari hehe tugende naho agerayo asanga umuhungu ari muri bro baramubaza urabona ibi byakira arababwira ati the same Jesus pastor arambura ibiganza ku musore ngo yariteruye ava ku ntera ajya mu kirere bamureba aragaruka ati ijwi rimuvugiramo riravuga ngo nimwirukana aka kagabo ngo kaje kunkura mu birindiro byanjye ngo imbaraga na yobozaga uyu mujyi zakoreraga muri uyu musore umva muri bwa abadayimoni 2000 bavuye muri wa mugabo nibo bari regional bari abadayimoni bayoboye uriya mujyi babwira Yesu baramwinginga ngo ntututware reka tugume hano dushyire basi mu ngurube kuko bari abadayimoni bayoboye iyo region so uyu musore uri muri niwe wari ufite ibirindiro birimo birashyira mu buretwa abo muri ako gace barabyiyumvira bifata ku mutwe umusore aritera amasaha abiri yaramugoye cyane arabohoka bagiye kubona babona inkonda pasta ziragiye babona arahagurutse very smart aravuga ati papa nabagahe ati mama nahe naragiye ati kuki mwantaye mukansigira uriya mugabo ati wuhe aturiya mugabo mubi naramubwira ngo nkumbuye iwacu akanga konjyayo kandi ahora yicaye iwabo umwanzi arashya mu izina arashya twoherejwe ku isi my god abari muri world ya business nimuhagarare tekereza umeze nk'uwo mugabo aho ugiye gusinya amakontu ugasanga shitanuti
nibura guha igisabwa fungura hano office itarimo ikindi kintu ushireho title nirukana shitani dori kintu isi yabuze yabuze imbaraga z'Imana yabuze abamize Kristo n'imbaraga ze bashobora gufunga iminwa y'intare bakazimya imiriro irimo iratwika abantu bakerekana ibendera rya Kristo Pastor, within 2 months, yari amaze kuba billionaire. None se tekereza ibifaranga byose bamara mutuma. Amafaranga bamara muhanga baha. Wa umwana wawe yagaruka umugore wawe agakira ukambira ngo niki waguma. None se wabasubije ikintu abiye ntashobora kubaguma. Ofisi Yesu atabikwemereye. Niki wari gukora ntigikunde. Kuko ni uguha imbaraga. Ati nanyemerera nzayifungura da. Ariko pastor baba bahamagara buri kanya buri kanya buri kanya ngo hari umwana w'umwami umeze gutya hari umwana w'igikomangoma umeze gutya tukohereze jet privé isi gufate 3 hours iti busubizaye we have money we have everything but we are dying isi itegereje nyamatsiko guheshurwa kwa bana b'Imana haguruka ku maguru yawe data mu izina rya Yesu Maledo paya desa mwizina rya Yesu ndasenga uyu mugoroba habeho kwivumbura habeho gushega habeho kwikarakasa